Kugeza uyu munsi YouTube ni urubuga rukurikirwa n'abarenga miliyari z'abantu. Ariko wabyiyumvisha ute ko yafunguwe n'abasore batatu gusa? Wabyumvisha ute ko igitekerezo cyazanywe mu bikino n'abasore batatu bari kwiganirira cyaje kuvamo umushinga ukomeye wavamo biliyari urengejeho miliyoni 65? Ubu imbere yo gufungurwa kwa YouTube ni igitekerezo cyazanywe n'abasore batatu, harimo uwitwa Chad Hurley, Steve Chen ndetse na Jawed Karim. Nimba mubyibuka neza, mbere nta rubuga rwacururizwagaho amavideo rwabagaho, ndetse n'izari zihari zari nkeya cyane ku buryo zitari zihagije. Mbese muri make wasangaga indirimbo bazicuruza ku ma CD, ndetse n'amafilimi bakayacuruza ku ma CD n'ama memory card. Aba basore rero batekereje kuri uyu mushinga wo gufungura urubuga rwa YouTube, bagira ngo bajye bahanyuzaho amafilime ndetse n'indirimbo z'abahanzi bagiye batandukanye. Mbese muri make bari barufunguye kugira ngo ruzajye ruba ari urubuga runyuzwaho amavideo. Rukimara gufungurwa, rwafunguwe mu kwezi kwa kabiri ku itariki 14 muri 2005, ndetse video ya mbere yagiye kuri uru rubuga yashyizweho n'uyu bita Jawed Karim. Mbese muri make ino video kujyaho kwayo kwari nko gutestinga kugira ngo barebe ko urubuga kuko ruzajya runyuzwaho amavideo. Ariko nyuma ntabwo byaje kugenda neza, kuko runo rubuga rwagiye rubarusha imbaraga. Mbese mu make ntabwo bari bafite amafaranga yo kurukora neza kugira ngo barudekore neza, ruzajye runyuraho amavideo agaragara neza, ndetse n'ibintu byose byaburaga babishyiremo. Nyuma rero baje gushaka umuguzi warwo, aribwo kino kigo cyitwa Google cyahise kirugura. Mbese muri make Google ni urubuga twabyita nk'aho ari company yikorera, ndetse ifite na app zayo ikontorora. Ubwo rero ikimara kugura runo rubuga, rwagurishije ku itariki 13 z'ukwezi kwa 11 mu 2006. Birumvikana ko runo rubuga rwari rumaze umwaka wose bano basore bari kurukoresha. Mbese muri make byari bimaze kugaragara ko runo rubuga ruzatanga umusaruro, ni nayo mpamvu Google yahise irugura. Kino kigo cyangwa se no company bita Google yishyuye bano basore biliyoni 1 na miliyoni 63 z'amadolari y'Amerika. Ese wari ubizi ko video ya mbere yagiye kuri urubuga rwa YouTube imazeho imyaka 20 iriho? Bishatse kuvuga ko uru rubuga rwafunguwe mu myaka 20 ishize. Ese wari ubizi ko kuri uru rubuga rwa YouTube hafunguweho channel zirenga miliyoni 4 zose zabaye monetize, mbese muri make zemerewe kwinjiza amafaranga kuri YouTube? Uru ni urubuga rwafunguwe rwari rukenewe haba ku bareba amavideo ndetse no ku bakorera amafaranga. Urugero, iyo wumvise ngo hasohotse indirimbo nshyashya, nta handi uhita ujya kuyirebera, ni kuri YouTube. Mbese muri make nta yindi application wajyaho, nta yindi application iyo ndirimbo iba yasohokeyeho, ahubwo ni kuri YouTube. Dufatiye urugero ku muziki kuko nicyo kintu cya mbere abantu benshi mukunda cyane kuri uru rubuga rwa YouTube, ndetse hagacaho n'amafilime y'amaseri agiye atandukanye abantu benshi mukunda cyane bo mu Rwanda. Ntabwo bigarukira aho kandi, n'amakomedi niho muza kuyakurikirana, haba imipira yabereye hirya no hino ku isi, haba amasiganwa, haba amafilime, amadocumentary n'amatutorial, byose muza kubirebera hano kuri YouTube. Ugasanga umuntu atambutse ahantu abantu baramukunda cyane, kandi byaraturutse kuko yakoreraga kuri YouTube. Mbese muri make nta hantu murahurira, nta n'ikintu muziho, umubona kuri kamera gusa, ariko ukumva uramukunze cyane. Iyi ni application yagurishijwe kera cyane, ndetse bivugwa yuko amafaranga yayigurishijwe niyo wayakuba inshuro 10 ukayasubiza abayiguze ntayo baguha. Mbese muri make yarikubye cyane ku buryo amafaranga bayigurishije baramutse bayaguhaye utabona aho uyashyira. Nyuma y'uko rero runo rubuga rwa YouTube rumaze gufungurwa, rwarafunguwe rurangije rugurishwa kuri Google. Google irangije rushyira ku murongo ibintu byose byaburaga, ibishyiramo ikoresheje amafaranga yayo. Mbese muri make ibanza gushoramo amafaranga makeya, ariko bayo yunguka akubye ayo yashoye inshuro nyinshi cyane. Nyuma yo kurushyira ku murongo rero, abantu benshi batangiye kuruyoboka, ndetse abantu benshi batangiye kubona ko rutanga n'amafaranga. Mbese muri make ruhemba, batangiye gufungura amachannel bakajya banyushyiraho amavideo bayanyuzaho. Ndetse kugira ngo rumenyekane cyane, ndetse abantu benshi bamenye gufungura amachannel babyikoreye, bajye bashyiraho amavideo nabo, batangiye kujya berekana amatutorial yerekana ukuntu wafungura channel kuri YouTube, hanyuma nawe ukajya ushyiraho video. Nibwo abahanzi n'abakinnyi b'amafilime n'abakomediye batangiye kujya bafata amafilime yabo n'indirimbo bakazishyira kuri YouTube, hanyuma bagahembwa. Bino rero bikaba byaramamaje runo rubuga rwa YouTube, abantu benshi bakarukurikirana, ndetse nyuma yaho rugahita rushyirwa muri sisitemu app zigize telefone yawe. Ubu ngubu iyo ugiye kugura telefone usangamo YouTube, ndetse utayikuramo ngo bikunde. Mbese muri make ari app iri sisitemu. Nyuma yaho rero no mu Rwanda byaje kuhagera, Abanyarwanda bamenya ukuntu bafungura amachannel, hanyuma nabo bakajya banyuzaho amafilime yabo, bakajya banyuzaho indirimbo, ndetse bakajya banyuzaho n'ibintu byinshi bigiye bitandukanye byerekeye amavideo. Bino rero bikaba byarafashije abantu benshi kujya bareba filime batavunitse. Google rero ikaba yaraguze runo rubuga igamije kuzamura ubucuruzi bw'amashusho. Nyuma Google ikimara kurugura yahise ishyiraho impinduka kugira ngo abantu bazajye bazanaho amavideo. Birumvikana ko utafata indirimbo yawe ngo uyishyire ahantu nta kintu uzungukaho. Hano rero YouTube yahise izana icyitwa monetization, YouTube Partner Program. Mbese muri make ni nk'agahimbazamusyi k'aba content creator bakoraga amavideo barangiza bakayashyira kuri urubuga rwa YouTube. Irangije izana icyitwa algorithm, yari AI ikontorora abantu bazanaho amavideo, ikamenya video ugomba guha abantu, ndetse ikamenya abayishimiye, ikamenya n'iyo batishimiye. Nyuma yaho ni urubuga rwabaye urubuga rukomeye cyane, ndetse kugeza ubu rukurikirwa n'abarenga miliyari z'abantu batuye isi, kandi nawe urimo. Ndetse nyuma Google ikimara gufungura akantu bita monetization, yahise ivuga ko umuntu uzajya ugeza abantu bamukurikirana 1000, mbese muri make abantu bamukandiye subscribe 1000, ndetse akagira n'amasaha 4000 y'abantu bamurebye, agomba kuzajya ahembwa. Mbese muri make agahembwa kugira ngo azajye akora video yishimye, ndetse anakora ibirenze ibyo yari akoze mbere, kugira ngo urubuga ruzajye rukurikiranwa cyane. Ndetse n'ubwo Google ariyo kampani yaguze runo rubuga rukaba rwungukiye ino kampani yitwa Google, ntabwo twakwirengagiza ko rwafunguwe n'aba basore batatu. Ndetse iyi ni inkuru umuntu wese ukurikira runo rubuga rwa YouTube yakagombye kuba azi. Iki ni igitekerezo cyazanywe n'abo basore batatu nyuma y'umwaka umwe gusa bamaze kurufungura, bahise bunguka biliyoni 1 ndetse urengejeho na miliyoni 65. Nawe rero ushobora kuba ufite umushinga uri gutekereza ariko ukavuga ati nimushora muzampombera. Ese bano basore bo bajya gutangira uyu mushinga bari bazi kuzunguka gutya? Ndizera ko iyi nkuru hari ikintu ikwigishije, ndetse nimba nawe ufite umushinga ntugatinye kuwushyira mu bikorwa. Jye mwari kumwe Unite Fabien. Nimba utarakanda subscribe ugira vuba uyikande, hanyuma duhure mu zindi video zikurikira.